ukunda kureba filime nyarwanda waba ukunda kureba filime nziza kandi zifite amashusho ajyanye n'igihe nyarukira kuri Benediction TV wirebere Mupenzi Series Mupenzi Series filime nziza kandi itanga ubutumwa kuri buri wese iyi filime ntukwiye kuyicikwa jya kuri YouTube ushake channel yitwa Benediction TV maze ukore subscribe uryoherwe na filime nziza tukugezaho Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza ufata umwanya ukagenda ubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose ndetse n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye niba ari ubwa mbere dukurikiye reba munsi ya video kore subscribe maze tukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose tugenda tubagezaho ni inkuru nziza rero mu rugo rwa Mimi ndetse na Medine nyuma yuko rero bamaze igihe kitari gito bakoze ubukwe ndetse n'ubukwe bwagiye bugarukwaho cyane ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abangaba rero bakaba bakunda kugenda bagaragaza urukundo rudasanzwe nyuma y'ibi byose rero bakaba batangije umushinga ukomeye umushinga rero ugiye kugarogara cyangwa se ugiye kuza nyuma y'uko abangaba ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2021 bakoze ubukwe ubukwe rero bwabereye muri Leta Zunze Ubumwe Amerika n'umushinga rero batangije ndetse akaba ari n'umushinga ugiye kugabaragara nk'igisubizo ku miryango ndetse n'imibanire ya benshi nibyo rero tugiye kugarukaho tubabwire rero kuri uyu mushinga utangijwe na Medine ndetse n'umugore we mbere rero yuko tugaruka kuri uyu mushinga mbanze ngusabe ukore subscribe niba ari ubwa mbere dukurikiye kugira ngo gahunda zose z'amakuru n'ibiganiro byibanda cyane ku myidagaduro tugenda tubagezaho bikomeze kugenda bikugeraho ikaze rero ku buryo burambuye umuryango mushya wa Medine na Mimi biteguye rero umushinga w'ikinyamakuru kizatangira gusohoka mu kwezi kwa Nzeri kikazajya rero kibanda ku makuru y'imyidagaduro ariko akagaruka ku rukundo ndetse bikaba akagaruka no ku makuru y'abari n'abategarugore ntabwo rero amakuru agaragaza neza inshuro iki kinyamakuru kizajya gisohoka niba ari buri munsi cyangwa se ari mu gihe runaka ariko rero nk'uko bigaragara ku rukuta rwa Instagram rw'abafana b'inkoramutima ariko rukaba runanyuzwa amakuru ya Medine n'umuryango we ni kuko muri uku kwezi kwa Nzeri hazatangira kujya hanze iki kinyamakuru ndetse n'inkuru zizandikwa zikazatangira rero gusohoka mu kwezi kwa ndetse akaba ari n'ibintu byaje ari igisubizo ndetse akaba ari na byiza ku bakunzi b'uyu muhanzi ndetse n'abakunzi b'uyu muryango mucya mu butumwa rero buri mu ifoto y'aba bombi bugaragaza izina ry'iki kinyamakuru bigaragara ko kizaba cyitwa M&M Women's Showbiz Magazine bisobanuye rero Medine and Mimi Women's Showbiz Magazine kikazatangira rero gusohoka muri Nzeri muri uyu mwaka wa 2021 bisa nka rero bivugwa ko kizajya kigura amadorari agera kuri 7 muri iyi foto kandi hagaragaramo amagambo asa nkaho ari mu nkuru nyamukuru izabanza ku rupapuro rwa mbere yiswe urukingo rw'urukundo izibanda rero ku rukundo rwa babiri uko Mimi na Medi bahuye bagahuza urugwiro ndetse n'ibindi bitandukanye Iki kinyamakuru rero kizajya kibanda ku bategarugori urukundo n'ibindi bitandukanye nk'uko rero bigaragara ku ifoto abashyize kuri Instagram y'abafana b'inkoramutima ba Medine ndetse n'umuryango we hazaba rero harimo inkuru z'umukinnyi wa filimi Angelia Mpaka hazasohokamo kandi ya Stella Jameson kimwe n'inkuru z'ubute ziterambere bw'abasura ndetse hakazamo inkuru z'abantu bagirira ubutembere mu Rwanda abasura rero ubwo u Rwanda by'umwihariko ku mazi no ku mucanga ndetse n'ibindi bitandukanye akaba rero ibyo bigaragara bizajya bigaragara muri iki kinyamakuru Medine ndetse na Mimi batangije nyuma y'uko Medine rero akoze ubukwe dore ko kuri ubu ngubu yakomeje kugenda akora ibintu
byagiye byishimirwa n'abatari bake. Nkaho rero indirimbo yasohoye rero nyuma yuko akoze ubukwe ku itariki ya 22 Nyakanga, nyuma y'iminsi mike gusa indirimbo yigeze ku rubuga rwa YouTube imaze guca agahigo ko kuba ari indirimbo ya mbere y'umunyarwanda irebwa inshuro nyinshi mu gihe gito. Akenshi rero kugira ngo indirimbo z'abahanzi nyarwanda benshi zirebwe na miliyoni bisaba ibyumweru cyangwa ukwezi ngo bigerweho, ariko Medi yaciye agahigo uyu mugozi yongera kuwerekana ko ari umuhanzi mpuzamahanga. Kurebwa rero ku rwego rwo hejuru kuri Mayivo byari ibintu rero bigaragaza ko amaze kugera ku rwego rwo hejuru. Uyu mubare rero cyangwa se nyuma y'amasaha make asohoye indirimbo yarebwe n'abantu barenga 500,000 mu gihe cy'amasaha atageze ku 10. Ibintu byagaragaje rero ko Medi ari umuhanzi ukunzwe n'abatari bake. Medi rero akimara kubona ibi biri kuba kuri iyi ndirimbo ndetse akaba ari nabwo bwa mbere byari bibaye ku muhanzi nyarwanda. Indirimbo rero ubwo yari imaze kugira abantu 600,000 bayirebye nyuma y'umunsi umwe gusa igiye hanze. Yanditse kuri Twitter ye ati "Imana yabaye iyo kwizerwa ibihe byose kuri njye." Abandi bantu rero batandukanye bagereranyije Medi n'umuhanzi ufite izina rikomeye, ndetse abantu benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko uyu muhanzi yambitswe igikundiro kidasanzwe n'Imana, ndetse akaba ari n'agahigo yakoze. Ndetse indirimbo ye ya Medi cyangwa se indirimbo ya Medi Mayivo iri ku mwanya wa mbere kuri ubu ngubu mu Rwanda muzikunzwe cyane. Yanakinwe rero kuri televiziyo ikomeye iyo mu gihugu cya Tanzania, ndetse ivugisha abantu batari bake kugeza naho rero nyuma yo gukinwa kuri televiziyo ikunzwe cyane kuri WhatsApp TV abantu benshi rero batunguwe, ahubwo batatunguwe ahubwo abatunguwe nuko banditse ko bayemeje nyamara ari indirimbo yakoze amateka. Televiziyo rero ya Wasafi nyuma yo gukina iyi ndirimbo banyarukiye rero ku rubuga rwa Instagram bashyiraho iyi ndirimbo bandika bagira bati "yemewe", bagira bati "yemejwe". Ni ubutumwa rero bwashyizwe kuri Instagram buherekejwe n'iyi ndirimbo iriho ikirango cya Wasafi TV cyerekana ko bakinye ndetse banayemeye ko ari indirimbo nziza. Nyamara icyo gihe yari imaze iminsi iri ku rutonde rw'indirimbo zakunzwe ndetse zinayoboye muri Afurika y'Uburasirazuba. Nyuma y'ubwo butumwa rero benshi berekanye amarangamutima yabo kuri iyi ndirimbo, ahubwo bavuga ko batinze kuyikina, abandi bavuga ko uyu ari umuhanzi cyangwa se ari Chris Brown wo muri Afurika, abandi bamwita umwami batangira kuvuga ko ntaho ahuriye na Diamond Platnumz. Iyi ndirimbo rero ishyirwa cyangwa se kuri ubu ngubu imaze kugenda ishyirwa ku mwanya mwiza, ndetse akaba ari indirimbo yagiye igaragaza ko umuziki nyarwanda umaze kugenda ufata indi ntera nyuma y'uko Medi rero asohoreye indirimbo Mayivo izina rye ryahise rigenda rizamuka, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga agenda agarukwa. Rero aya mahirwe Medi yabonye akaba rero yahise atangiza ikinyamakuru cyangwa se magazine igiye kurajya isohoka yimanda cyane ku makuru y'urukundo ndetse n'izindi nkuru zitandukanye zirajya zivuga ku bari n'abatagarugori. Akaba rero umushinga ukomeye Medi ndetse no gore we bashyize hanze nyuma y'uko rero bakoze ibigwi bitandukanye yaba mu muziki ndetse n'ubukwe bwabo bukaba bwaravuzwe cyane, ndetse akaba ari n'ibintu byiza byo kwishimirwa. Tuzakomeza rero tubakurikiranire byinshi kuri iki kinyamakuru Medi yatangije ndetse n'ibindi bitandukanye, tukazagenda rero tubagezaho update zitandukanye. Wicyo usabwa nta kindi ni ukureba munsi ya video ugakora subscribe maze tugakomeza kugenda tubana 5 kuri 5 muri gahunda zose tugenda tubagezaho zibanda cyane ku myidagaduro ndetse n'izindi nkuru ziba ziri kugenda zicicikana zinavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe muri gahunda zose tugenda tubagezaho.